I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail. So depressed when I can't seem to get out. But something deep inside won't let me quit. I swear that I'm inspired by all this shit. Tell me that I can't and I won't. That's what guides me the most. Fuck your lies, I'll do what I want. I'm Yo, bro. Mizevitis. Oh, a long time, bro. Fresh papa, I'm just going to finish cooking. Because we're going to have to cook this, bro. Now, I'm going to ski. Because now, I'm going to chill with Ganga. I'm going to go do it. I'm going to go and I'm going to papa. I'm going to go. You're going to do it. Bro, hey, uziakaritse no ya mama. Haje gikobwe kiza byatari. Urumunabe. Yaba basaza be bose meriwe viyewe bose wanagire ngo ewana imana yabaremye kwa ko ndavuga ati umukobwa ngimana ngo yamuremye nyine ngo yarushye. Ako ewana umukobwa imana yamuremye yitonze fresh. Yazinde. Man. Ndakubwiza ukuri ndiye modoka ya paritse anga kwiremba. Ko turaturanye. Man, akimara kuvamo. Oh, Garasika, I'm a Sarah Gasskanes, I want to go to Gurukagom to Sabjauram. Womuko, very, very beautiful fish. Imagine what? No, no, Zomukoga, Jimmy Tamil, you with them shy Masoyan. How can you be a good bro? Rumfa, Wim Kiri, Tripgaza Kujirayo, would it take you for Tonga, no, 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 When you are very man, Jininja, very bro. It's a very good to Rasa, in Furanganja, Papa. It's a cabby when I'm with the Sus confiding us. What? I'm gonna just go home, Ruby. Ninja, very nagger, very. Miragusa Noga sick. Baba is in a shaku comedita. Room for a gonna curata the two hero quiz. I hope when you turn a young one, I say, a young people is the map you couldn't wait to play with Marim is. Man, bro, if you look at your Marim is, I'd be very money during Genavuans and a sweet bro. Bisirisha ugurifashura za nutwe nkurwe inkende ibituzajya ngo ni birumba kanyarwanda na Karisimbi urangije uraza ngo uje kundagira umukobwa mwiza kandi waramuteze seriza inyo tanzi bro usenge nawe nkunda nura mu sister ahubwo ngiyewe nuko nagiye iwabo njanya amakani mbago mbaza ngo byagenze gute mane sanze yo gisaza yema man gifite umunwa gifite umunwa gifite utugamba n'ibigamba kuburyo nabuze ikintu kwisi Na mugera na nsanga afite amagambo kurusha asuye urugo. Yego nyine ahubwo iyo nza kuba hafi umusaza we mba naramuguriye akaga. Ugize ngwi. Kuko namaranga muti muri kuvugana biragaragaza yuko umukunda byukuri. Murako kanya nturayo makara nkije hasi nimbabura. Ushike waraje mana itemereza igikombe cy'icyayi. Kuki yese? Imana y'Rwanda. Ngo yanaguhe n'icyayi. Babura duhinduka ikiganiro ahubwo kintu turajya yo ryari. Ndeka kubikubwira byari ngira kamaro kuri wowe mana kamenye impamvu mbo yo mu bitabo finda vaga chest tujye kwitegura icyo cyane ahubwo kize nkimanuka nkimanuka kize kigwire mu birwa by'imurisa Abiri wiyo, obari yakura
Brother? Oui. In evening, I will have visitors. When? 15 o'clock. Okay, they will come. Turahageze. Akuru no. Si rwa rugo nyine ukora n'udushaka. Ari amagezi kugenda n'ubwo. Nina rubanze mandari. Skoro n'uko. Ni bragenda bite. Ni gamatwe. Kuri guture wumve kuko ushobora guhukuye. Karangira bakunyujije aho tishe ko tuzamara hasi gusa. Nese ubu numva nakutura gute. Kawo dako. Ndarugo. Bavuga icyongereza kandi abizi uri nkandagira bitaho ese kubizi sinzi icyura mwaka ni icyongereza cyane wagishyira mu gashikano mu Rwanda bizi ko katakuzu none se mbigire ni mvane kira ngiye umwana nabo nkeneye kumubura cyane icyo ngicyo niyo mpamvu n'ubwo ikigo rya ko hari igihe ucishamo nyine ukamenya ubwenge ikigo rya kimenya ikindi mvane ubwira uko tugomba kwigenza ukuntu tugiye kubigira ibyo byo gutuka urumva wowe ugiye kuvuga igishinwa kibitubuza siko bimeze cyagishinwa cyawe ujya ukoresha ubushize nakikoresheje kwa kezi si wabonye se mugati ndetse si nawe ubuze nigeze naryuha kwaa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 
still want to ha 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 ha